twerekeze mu majyepfo y'igihugu tubabwire ko bamwe mu bahinzi bakoranye n'umushinga SCON mu guhinga icyayi mu karere ka Nyaruguru bavuga ko bagowe no kwishyura amafaranga y'inyongera ku nguzanyo bahawe kugira ngo bahinge icyayi kubera ko bishyura mu gaciro k'idolari kandi barahawe amafaranga mu gaciro k'amanyarwanda. Tuyisenge Adolphe na Florien mu Rwanashyaka barakomeza. Kopi z'amasezerano abahinzi bagiranye n'umushinga wa SCON bajya guhabwa amafaranga yo gutangira guhinga icyayi harimo ingingo zitandukanye ariko nyinshi abaturage bavuga ko zibagushamo biyemerera ko bashyize umukono ku masezerano kubera ko bashakaga kugurizwa ibaguye cyane ngo no kwishyura inguzanyo habariwe ku gaciro k'amadolari kandi barayakiriye mu kamanyarwanda. Twazinye amasezerano ngo tuzishyure mu madolari tutazikije inyuma ubwo wajya mu mibare we wakora imibare yasanga kuko amafaranga nk'uyo kuba idendi yangira zambuka kugira ngo rimanuke. Bariho baratubwira ko ngo tugomba kwishyura mu madolari. Kandi amadolari ahora yunguka. Ntabwo nta nubwo ajya hasi. Ubwo rero kuba twaragurije mu manyarwanda noneho tukishyura mu madolari tukumva ko ari imbogamizi. Uretse ikibazo cy'uko idolari rirushaho guhenda bigatuma basabwa kwishyura amafaranga arenga yo bahawe nyamara barabwiye ko batazayungukira. Aba bahinzi bavuga ko hari ibindi bintu bakatwa birimo 5% yitwa ya service nandi ya transporu yo kugeza umusaruro wabo ku ruganda. Ibi byose bakavuga ko bituma umuhinzi ahomba amafaranga 20% andi yose sikoni ratwara andi akajya mu guhemba abasoroma ayo mafaranga 20% urumva wabasha no kuzongera kugura itungo ahubwo tugura amatungo dushyiramo kugira ngo turebe ko icyayi cyaba cyiza kuko twaragihinze ntituteze kukireka kuko amafaranga tuvanamo n'ay'abasoroma n'abakibagara nta mafaranga rwose tubonamo afatika uraza amafaranga ndetse ukaba wakongeraho nawe uvanye mu rugo rwawe kugira ngo uhembe wagisoroma. Barifuza ko niba bishoboka aya masezerano yasubirwamo ndetse batweretse kopi y'ibaruwa bamaze kwandikira SCON bayigezaho iki cyifuzo. Turifuza ko uko mutangana akora n'abahinzi be SCON nayo dukwiye gukorana nk'uko uko jiri kivu cyangwa temata bakorana n'abahinzi babo dukorera nk'uko niba bibananiye begure hanyuma natwe twakwirwanaho. Tukifuza ko muri ariya madolari twajya bajya baduha mu manyarwanda twajya dutanga akababi muri ya manyarwanda ariko atarenga mu madolari atajya mu madolari. Idolari rihora ryunguka buri kanya. Ubuyobozi bwa SCON yakoranye amasezerano n'aba bahinzi ntibwifuje kumvikana mu itangazamakuru ariko bwatubwiye ko umuterankunga yohereza inguzanyo ye mu madolari bityo ko no kumwishyura bikorwa uko harebeye ku gaciro k'amadolari muri icyo gihe. Impuguke mu bukungu Teddy Kaberuka avuga ko aba bahinzi bakwiriye kumva ko agaciro k'amafaranga gahindagurika kandi ko hakurikijwe igihe baherewe inguzanyo ibintu hafi ya byose byagiye bizamura agaciro. Kubera ko ifaranga ryazamutse ubwo bo barabibona mu gihombo ariko bitekereze ko n'idolari ryashoboraga kumanuka. Iyo rimanuka n'ubundi bari kumuha ku gice makeya kuri yari yabahaye kuko byari kuba ryamanutse bivuga ngo n'ibiciro byari kuba byaramanutse. Kubera ko nyine ari gakeya bimanuka ubwo nyine bo barabona ko bahombye ariko nta gihombo kirimo kuko icyo bayakoresheje icyo gihe uyu munsi bagiye kugikora basanga cyarazamuye igiciro. Kugeza ubu kampani ya SCON irimo gukorana n'abahinzi b'icyayi 1959 bakorera mu mirenge y'akarere ka Nyaruguru ku buso bwa hektari zisaga 1600. Tuyisenge Adolphe mu karere ka Nyaruguru.